Ishimwe, Imana ishimwe. Icyampa imitima yacu igatekereza ibihura n'ibyo tuba dushaka kubwira Imana mu buryo bw'amagambo. Ijambo riravuga ngo banshimisha iminwa, ariko imitima ikamba kure. Iki ni cyo gihe dusohoyemo, nicyo gihe turimo cy'uko imitima iba kure y'Imana. Ariko kandi dushoboye kubwira Imana mu magambo, dushoboye kubwira Imana isaha igashira, ariko ibyo dutekereza mu mutima bihabanye n'ibyo turi kubwira Imana mu magambo. Wakibaza ngo mbese birashoboka? Birashoboka. Niba ukeneye kumenya ko bishoboka, manza wisuzume mu mutima wawe, urebe ibyo wibwira niba bihura n'ibyo umaze gusenga kano kanya. Ibintu umaze kuvuga, reba ko bihura n'ibiri mu mutima. Birahabanye. Ariko Dawidi we yari azi ko ibyo avuga, amagambo abwira Imana arimo arasenga, ahura n'ibyo yibwira mu mutima. Imana itugirire neza. Reka nkwibutse ko nta muntu n'umwe ushobora kureba ku mutima w'undi, ariko amagambo uvuga abantu bashobora kuyumva ku buryo babasha kuguhamiriza ati uyu muntu ni umukristo, babasha kuguhamiriza ati uyu muntu ni umuririmbyi mwiza, babasha kuguhamiriza ati uyu muntu avuga ijambo ry'Imana neza, babasha kuvuga ati uyu muntu ni umushumba mwiza. Ariko ibyo wibwira bizwi n'Imana yonyine. Dawidi we abihamirisha ururimi rwe, aravuga ngo Uwiteka we, ita ku byo nibwira, kuko nizeye ko ari amagambo meza, kuko nizeye ko nta bugambanyi burimo, kuko nizeye ko nta magambo ashyeshya cyangwa yo kubeshya abamo. Ita ku byo nibwira. Imishinga yawe iri mu mutima wayirarikira Imana ngo iziyirebe? Ni ikibazo wasubiza. Imishinga yawe iri mu mutima wayirarikira Imana ngo iziyirebe? Niba utayirarikira Imana ngo izirebe imishinga iri mu mutima, ni igihe cyo kwisuzuma, ni igihe cyo kwisubiraho, ni igihe cyo kubwira Imana ati Imana ngarukaho, Mwuka wawe Wera namveho, Mwuka wawe Wera ngumeho, Mwuka wawe Wera agume mu mutima wanjye. Imishinga yawe wayirarikira Imana ikayiguteramo umwete wo kuyikora, cyangwa imishinga yose utekereje ntabwo igerwaho kubera ko ibyo wibwira atari byiza? Oh, haleluya! Zaburi ya 5, umurongo wa 2, haravuga ngo Uwiteka, tegera ugutwi amagambo yanjye, ita ku byo nibwira. Amen. Ni zaburi ya Dawidi yavuze, aravuga ngo Uwiteka, tegera ugutwi amagambo yanjye, ita ku byo nibwira. Ni ikibazo gikomeye cyane kandi nanone cyoroshye, kuba Dawidi yarahamanyaga n'Umwuka Wera, akemera kurarika Uwiteka ko yategera ugutwi amagambo ndetse ikita no ku byo yibwira. Yari azi neza ko ibyo yibwira ari ibintu byiza, Imana yamusura agasanga mu mutima we nta bibi birimo. Ariko kandi nawe ni igihe cyo kwisuzuma no kwimenyaho iby'umutima wawe wibwira. Ese uraritse Imana ngo igusure, yasanga ibyo wibwira ari byiza? Imana itugirire neza kandi Imana itwiteho. Tegera ugutwi ibyo nibwira, tegera ugutwi amagambo yanjye, tegera ugutwi ibyo nibwira, tegera ugutwi amagambo yanjye. Oh, Imana ishimwe. Ushobora kuvuga amagambo meza ukayavugisha n'ururimi rwawe, ariko bitandukanye n'ibyo wibwira. Ariko Dawidi amagambo yavugaga yahuraga n'ibyo yibwira. Imana ishimwe. Ibyo Dawidi yavugaga byahuraga n'ibyo yibwira. Imana itugirire neza. Kandi Imana itwiteho, Imana iduhe guhuza amagambo tuvuga n'ibyo twibwira, tubihuze, imigambi yacu yose ibe myiza, ihure n'amagambo tubwira Imana turi gusenga. Iyo turi gusenga Imana tuvuga amagambo meza, ariko ibyo twibwira bigahabana n'ibyo twasenze cyangwa se n'ibyo twatuye mu magambo. Niyo mpamvu dusabye imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo zize zitwikire imitima yacu, kugira ngo ikibi cyangwa se ibitekerezo bibi bye kuganza imitima yacu, ahubwo ibyiza tuvugisha ururimi ari byo biganza mu mitima yacu. Imana ishimwe. Akomeza avuga ngo: "Mwami wanjye, Mana yanjye, tyariza ugutwi ijwi ryanjye ngutakira, kuko ari wowe nsenga. Tyariza ugutwi ijwi ryanjye ngutakira, kuko ari wowe nsenga." Oh, haleluya! Dawidi yari yizeye ko nta yindi mana asenga, nta bindi yibwira mu mutima we, nta kugambana yibwira, nta bintu by'isoni nke yibwira, yibwira ibyiza gusa. Imana ishimwe. Amagambo yawe uvuga ahure n'ibyo wibwira mu mutima. Mana, turagushimiye kubw'imbabazi zawe zitagira akagero. Turagushimiye ko uri Imana ikiranuka ku buntu n'inama utugira. Turisuzumye kano kanya, dusanga ko amagambo tukubwira adahura n'ibyo twibwira. Niyo mpamvu tugutakambiye uyu mugoroba kugira ngo utugarukeho, tugirire neza, imbabazi zawe zituzeho, ubwiza bwawe butugote, utugirire ibambe n'imbabazi, imitima yacu uyisukure, amaraso waviriye igorogota atubonekeho, mu izina rya Kirisito Yesu. Urakoze kumva gusenga, kandi kurarushaho kutugirira neza no kutugirira ibambe n'imbabazi. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu, amen.